Beruje nenje naricaye nangira gutekereza ndamutse nkoze ikintu kizaje kiratuma ninja mvuga abantu bahagarara nkuko feruje zibigenze yazicanye umutuku ni stop zacanu icatsi ukagenda nuko nguko rero naje kuvumbura ko ndamutse nise feruje abantu naje mvuga bakanyumva iyo mubajije ngo se mama wawe yitwa nde ahita kubwira ah mama wanjye yitwa Nahimana Clemence Feruje shenge cyamamare ndumva namuseke weya uko wumva Shema na batamuriza inkuru yabo y'urukundo narayikundaga kuko ngiye yatangiye niga primaire gutangira ufana ikintu ufana ikinamico runaka nyuma ukazisanga uri mu bayi producing uri mu bayi directing kuri ngiyewe niryo Shema numva nishimira mu buzima ariko nukuri reka tubabwire umva nayo mazina shenge na bambe na shenge ayo mazina byo byonyine ateye umbuko yateye ubwuzu cyane nyina ndumukire usibye ndumukire w'umusore urakubyumva uyo ngoyo agakina ari umwana wawe baye kumva ngo ukundanye n'umuntu mwaka umwe 2 3 5 urwo rukundo kuki mu rutangira ubundi kuki mwinjira mu rukundo rudafite gahunda kuri ngewe numva niba ukundanye n'umuntu mukwiye kwiha nibura umwaka cyangwa 2 yarenga muba mutangiye kuba ibindi bintu nonese oya ngo nanjye nago twumvikana umusore afite amafaranga afite niyo nzu agakundana n'umukobwa umwaka umwe 2 3 4 5 ikiye kikazagera kumva yaramuhaze kuko ibyo yakeneye kubona yarabibonye agakenera kandi wenda niba baratangiranye wenda umwe afite nyashi ihenga myaka avuga ati reka nzane ufite nyashi none imeze nka tomato turabazi sha ndamonda sinoga reka mukire yewe urwo rukundo rwanyu rufite gahunda ahantu rihera kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail ku nisobanuro amakuzi ka 7/8/2023/044 kubifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa turi kumwe kandi na luxury garden palace ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe na ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane iherereye Norvège ku bukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira n'ugiye batandukanye bafite maison de passage bafite apartment bakagira sauna massage bakagira bar resto nziza ikuwego rwo hejuru uza kubagana wa makozo 7/8/2023/87 ubundi urugero rw'ibiro byawe ni ndabasuhuje ni yemwe mbaye ni kaze nimwe tubana umunsi kuwundi nimwe mukunda makana kurikira amakuru n'ibiganiro byacu 5/5 3D TV Rwanda yeho nitwa Romeo Janvier nakiriye abakinnyi ba Shenge series ubwo birumvikana ni shenge umeze neza yego meze neza uramahoro urakomeye cyane no kuri cyane umuso umeze fresh yare bro amahoro masisi ibambe ibambe muri shenge series karengetsa ko kazina urumva se oya ubwo karengetsa nakumuntu uteye imubi ibambe ariko tekereza shenge nabambe harimo impuhwe nyinshi urumva atarimo impuhwe nyinshi umeze fresh shenge nawe umeze neza cyane ni ukuri meze neza pe yego ni umukinnyi wa filime zigiye zitandukanye akaba n'umunyarwenya ukomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda uzwi nka feruje byaje gute reka mpera aho ngaho kandi baranyumvaga rimwe na rimwe hari igihe mvuga bakanyumva barakumvaga nawe ubasha kumwumvaga nanje ubasha kumwumvaga ndamwumvaga ahubwo uzi ko uvuze gutyo nibuka turi gukina hari igihe yigeze gushaka kuvuga ururimi rwanjye ahubwo narabivuze byanjemo urumva ndabona ari yasene umfashe twarahuriye kuri hoteli ngiye kwicuruza
hanyuma ugahita umbaza ngo kuri hoteli wari ugiye kuhakora iki, nkajya kubwira ntabwo ari njewe, nta hari njewe wari wigize isirei, nta hari njewe twahuye nambaye amamini. Uhita umbwira ngo nta hari wowe, sinzi ukuntu yabivuzeho nawe ahita ajya mugani wawe yakwiye kwambara amamini. Umunsi uvuga ati ngiye kwambara amamini, byameze bite muri filime se? Narazambaye ariko ntaho byari cyane. Narazambaye mina ariko nyine ni akazi. Ni ururimi ukoresha barwita igikiga, kuki watekereje gukoresha uru rurimi cyane cyane muri poje zawe? Ni ikirera igikiga, uzi ko hari igikiga bavuga ukaba utakuramo ijambo na rimwe. Igikiga gisa naho gifasha no kuri Uganda. Icyo ni cyo gikiga pire. Noneho ibi tuvuga ibyumba, sibyo muca za gicumbi? Hari agace rwose kegereye za Uganda usanga bavuga igikiga cya pire. Naho twebwe iki ni ikirera nyine, ni nk'ahari akusa nyine y'abantu batuye hariya za Musanze, za Burera gutyo. Rero impamvu nabihisemo ni uko narahavukiye, hanyuma maze kuhavukira igihe kiragira ndahava, ariko mpavuye ntangira kujya mpura na challenge nahuye nazo. Niziye ni uko iyo navugaga abanyeshuri n'abandi bose barazaga bakansanga bakavuga bati uyu muntu aravuga gute, bintera rero akabazo mu mutwe mu mitekerereze nkibaza se kuki abantu mvuga bakandeba nabi, bituma nkora uko nshoboye mbyikuramo. Maze rero kubiyakira, maze kubona ko ntakibivuga cyane, mpita mvuga ngo reka nkoreshe rwa rurimi njye nisekereza abantu cyangwa se nanereke n'abaruvuga ko nta kibazo. Nuko byaje gukora, byarakoze kandi ariko tuziranye se z'ubwo ngubwo. Ahubwo muri filime zose nirwo nkoresha. Umuturanyi ukinamo uri mu Rufonsi nawe uri mu Kirera, wigeze gukora stand up? Yes, muri Seka Live naraperforminze inshuro nyinshi, ariko biza kurangira nyine inshingano z'ububyeyi zibaye nyinshi, ndagenda njya kubyara, nshyiraho n'amezi yo kurera n'umwaka urashira ibiri, nuko byarangiye. Ariko ntekereza ko nzanabikora, nzongera mbikore nimbona umwanya wabyo nateguye neza. Arijya imishinga iba myinshi ukagira ibyo ushyira ku ruhande. Bambe, mu busanzwe urinde uri muntu ki? Ubusanzwe ari igihe umuntu akubaza ikibazo ugahita uhera ubura ukuntu umusubiza. Ndinde uri muntu ki? Bo nge ndi Bambe, amazina asanzwe nemerewe utagengwa nka umukinnyi w'amafilime, ariko ntabwo mbimazemo igihe cyane, ariko ni ibintu nagiye nkunda. Ikindi singo byose urishyizeho urumva. Iyo umuntu atubatse atabana n'umugore saba ari singo se basatse babe barabyumva abakobwa beza bari onurayini. Aya nta nubwo rifunguye ariko buri ngaho wisubiyeho. Oya urumva se nabikubwira gute, bivuze ngo rirafunguye ni nk'aho ugiye kwicuruza. Kandi sinicuruza. Naho wigurishaga ntabwo uriya mukobwa avuga ngo sinicuruza kanira abashuga dada, ubu yabisoma 2024 yabazwa n'iki se? Yabisubiramo regira ni mesaje y'igihe cyose. Ubu bitekereje gute kwinjira muri sinema ukuze? Nubwo ndanakura ni ikibebe w'umukozi ntagarakura cyane. Ntabwo ndakura cyane ku buryo nyine ntagire ntagaragaza impano mfite. Gusa filime cyangwa se y'umuntu burya sibyo, na filime ni umuntu afite impano ntabwo izima. Impano buriya ifite ntabwo izima, kandi icyo uzaba ntaho kizajya. Bagiye filime ni ibintu nakuze nkunda cyane ku rwego rwo hejuru. Utinya ko kera muri za 2006 hari radiyo najyaga nkurikira, umwe yacaga umunyamakuru ukomeye muri iki gihugu cyacu Kenis. Hano hari filime yari afite bitaga Runiga. Najyaga nkurikira cyane ariko cyane
ariko none urumva byaje 2005-2006 ariko na mbere yaho ku ishuri najyaga inkuru tuntu tw'udusketchi nko ku iminsi yo kurwanya sida nkakora imivugo none nkura muri icyo kintu mvuga nti nintawe umunyamakuru nzakina filime ikomeza muko yazana n'isa nibwo ntanje noneho kugira kubizamo neza nk'umwuga. Kuki wahisemo kujoininga Shenye series ikugaragaza nk'umu character w'umunyacyaro cyane biri different totally no kugaragara nk'umusore w'umusirimu cyane nagaribye ahubwo giye nyina mandi n'umukire umukire niwe mukire dufite muri Shenye muri Shenye nyina ndu umukire ahubwo iyo uvuga ni yindi yari muvuga ni yindi wigeze kureba ahubwo ya Shenye yo yo nyina mo ndu umukire fite ibintu n'umutunzi ariko ari umuntu ucisha bugufi uvuga makeya nk'ibisanzwe nk'uko mbona iyo ni iyo karakteri yanjye muri Shenye series agira n'umutima mwiza kuri Shenye gukastinga umusore nk'uyu nguyu kukere wahisemo byagutwaye kingana gute kugira ngo wumve ko ni umuntu iyo kamara ikaraza kuza kujya muri project yawe nk'umuntu usanzwe umenyereye kandi iza kuza kuba successful urebye abanditsi aba producer burya igihe cyo guhitamo mu character kigeze usa naho uri wa musore uri kurambagiza kwa kundi umusore afata inzira agashaka umukobwa uzamubera umukobwa azakunda akazana mu rugo akamubera umugore uko niko ni rwo rugendo umu producer cyangwa se director hitamo bitewe n'inshingano yafasha muri filme zo guhitamo umuntu uzahura nibyo yanditse kuri ngewe byaramvunye cyane guhitamo uyu mu papa uyu musore arankubita none ndamukujije no ngiye nkugize umu papa noneho rero urumva nagiye ndeba amafilime cyambere ureba mu mafilime ari hafi aho mu Rwanda ukareba filime ushobora gukuramo umugeni kuri ngiye mwita umugeni iyo ushaka umukinnyi ndabikora cyane no kubakobwa ndabikora kubakecuru ndabikora iyo nkeneye umuntu ushaka ndeba isura nkareba ijwi nkareba amahane nkareba kwitonda byose ndabireba rero rwari urugendo rutoroshye kugeza ubwo nabonye umuntu uzahura na character y'umuntu ushobora gukina ari mwiza muri filime atiyemera kandi bigaragara ko afite akantu afite amafaranga kuko hari inkuru twifuza kwandika kuri uyu mu character wacu twise bambe muri filime Shenye rero bituma usa naho uri urarambagiza kweri urarambagiza inzira zose ukazinyuramo ndabyibuka natse amafoto atandukanye y'abasore nkajya ndeba nkavuga uyu nguyu muzanye se yahura n'inkuru yanjye oya noneho umunsi umwe ndimo kureba The Forest mbona arimo kuyikinamo mbonye isura ndavuga nti bishobora guhura musaba amafoto y'inbox ndayareba numva ijwi ndavuga nti yunguye yahura n'inkuru yanjye nuko nguko rero yinjiye muri Shenye ndanamushimira cyane ko yemeye kuza gafatanya natwe burya filime nini ukora teamwork ni teamwork uraza ukazana imbaraga zawe ukazana ubwenge bwawe ugashyira uruhare kuri projet muri projet ya The Forest winjiyemo ni projet yaje ari nshya ariko iza ifite indi image itandukanye niko basanzwe ifite no mu gihugu cy'u Rwanda ndetse hanamene kagame arasomesha agiye atandukanye mu bigaragara ni filime ikeneye action nini irenze dufite no mu gihugu cy'u Rwanda kwemera cyangwa se gutekereza kuyijya mu byagusaba imbaraga zingana gute wumvaga uri capable gukora ibikorwa mu hariya nta mbaraga bya sabe cyane ko nyirayo ni inshuti yanjye nsiraba ni inshuti yanjye kandi none nkuko Shenye yararimo bivuga filime gukina filime buriya ni urukundo cyangwa ko ufite urukundo noneho byakiyongeraho ukaba ufite impano n'igikundiro so rero ibyo bintu byombi iyo byujuje atarakwanga ngo ngiye guhita nshaka amafaranga direct ibintu biba birakorohera so rero nta kintu kigize kimvuna ni byumvikana cyane nsubiye gatoya kuri Feruje ni umukinnyi wakinnye amafilime agiye atandukanye cyane ndetse ngo akaba n'umwanditsi wikina muco Museke Weya ibyo byaje gute kuri iyo mpano Museke Weya byajemo gute kugira ngo wandike muri Museke Weya wanditsemo izarya ari we join inze ryari arenze kuri muto nkanje arenze kandi muto oya ndamutse ragomba ni muri Museke Weya cyane urakoze cyane ku bijyanye no kuba narinje muri Museke Weya burya muri kaminuza ibyo ni ibintu nize harimo na drama
ndangije rero kwiga education na drama numvise ngomba gukuza impano yanjye y'ubuhanzi cyane nkuko Emile Mukanya bivuze iyo uri wiga haba mu masegonderi na primaire ndetse na university ari yakigera ukisanga hari uburyo uri gukoresha impano zawe utanga ubutumwa ukora iki wayakoraga ama sketch nange nuko nange wasangaga ndi muri antisida ndi gutanga ubutumwa bwa bibiliya muri mu rusengero n'ahandi hatandukanye ubutumwa bw'amahoro rero ndangije kwiga nahisemo gushaka stage nibwo ikigo kitwa la benevolence cyari gikeneye umwanditsi mpita mvuga nti nyamara ngiye yo nkandika nsaba kuzakina bashobora nako kwimenyereza umwuga wo kwandika bizakunda niko nabigenje rero twari benshi turangije stage ngira amahirwe ndasigara nsigaramo nyine mbona akazi hari muri 2015 urumva ngiye kwamara imyaka 8 n'ibitara nageze nuko ninjiye muri Museke Weya ndanabyishimira kuko nge natangiye ndumufana wa Museke Weya uko wumva Shema n'abatamuriza inkuru yabo y'urukundo narayikundaga kuko nge yatangiye niga primaire rero gutangira ufana ikintu ufana ikinamico runaka nyuma ukazisanga uri mu bayi producing uri mu bari directing kuri ngewe niryo shema numva nishimira mu buzima binatuma numva nta kintu ntageraho buryo kuko ndavuga ngo niba naratangiye ndu mufana numva igice cyanditswe na Rukundo Sharire Rwanga nkumva ndanezerewe numva igice cyanditswe na Musagarandire nkumva ndanezerewe numva igice cyanditswe na Perpetua nkumva ndanezerewe nkumva shema n'abatamuriza nkumva ndabakunze nkisanisha nawe kugeza ubwo noneho nange ya timu nyirimo mbatoza ya timu nyirimo nandikana nabo bantu mba numva kuri ngewe numva n'ikintu numva nezezwa nacyo cyane urakoze cyane yego wanditse yo igikingana gute wanditse yo igikingana gute nandika yo na nubu ndacyariyo niko kazi kanjye ka buri oya ntabwo ndi umwanditsi mukuru utanyirukanisha imyaka 8 irageze maze y'imyaka 8 niko kazi kanjye ka buri munsi ubundi filime ni nyikora nyine igihe mbonye umwanya ni nayo mpamvu usanga abantu bambwira ngo duheshenge buri munsi kandi mfite ibindi bintu nyine nkora buri munsi rero niyo mpamvu tuyibaha kabiri mu cyumweru kuko ntago twabifatanya byose ngo tubibahe byaba byinshi nanjye uzamfasha ngira muri Museke Weya impano yo gukina theatre ngo ibintu bya club artist nawe wizemo ukigira club artist byose n'amakrebe ya y'ubumwe n'ubwiyunge amakrebe byose byari bihari aho ngaho niho ubundi abantu bazamurira impano n'abanyeshuri batwumva ahubwo niba ni wanyitariyo cyangwa se hakaba hari iyo makrebe ni byiza ko wafata uwo mwanya wowe ukifata iyo initiative ukavuga uti ngiye gutangiza krebe izajya itanga ubutumwa mu kurwanya sida se ubumwe n'ubwiyunge se mu guhumiriza imitima gutanga ubutumwa bwigisha ye kubungabunga ibidukikije aho niho twese twagiye dutangirira ya mu muryango bakira gute impano yawe y'ubukomediye ndekuvuga umutware n'abana kumva ko mu rwanda rw'inyasetsa abantu ugaragara muri image y'umuturage kazi bitayo gukusa kakanya babyakira gute mu muryango umutware n'abana ikiza nuko nabitangiye naramaze gushaka burya ka episode ka mbere kasohotse mvuga ngo nje feruje ngo ngiye mu bukwe ngo bakanyima inyama ngo nakwitsamura n'ibiki utuntu najyaga nohereza mu myaka nk'ine itanu ishize nayitangiye burya nshatse rero urumva iyo ugiye gutangira ikintu uri kumwe n'umuntu nuko uba ubona gusapotinga kumva duhereye ku mutware arandastandinga cyane aranyumva nicyo kintu navuga abana bo ubu ngubu iyo bashaka iyo bampamagaye simbumve bahita batangira kuvuga ngo mami feruje uri hehe noneho basigaye bashyiraho na shenye iyo mubajije ngo se mama wawe yitwa nde ahita akubwira ah mama wanjye yitwa Nahimana Clemence Feruje shenge cyamamare urumva rero na manga ngo papa yitwa ndibwa cyane natanye ku itsinda ry'akazi uvuze ko amaze kuba yakwishima ndetse nakina n'ukora ntibatunze umunsi ku wundi batirushe kuba uri umukomediye w'igitsina gore
ubu ngubu tugenda tubona n'abandi bagenda bazamuka kuri njyewe numva birimo biramenyerwa cyane urumva njyewe nsa naho ninjira muri uyu mwuga nasaga naho ndi umwe cyangwa se tutari benshi abantu batinyukaga kugenda ukajya imbere y'abantu kuko wasangaga niba wenda bakoze line up y'abantu bagomba guperforminga muri muri Seka Live wasangaga wenda harimo abakobwa babiri abahungu ari 10 kandi na nubu niko bimeze urebye muri Gen Z usanga abakobwa ari nk'ababiri abasore ari benshi cyane rero ntago byoroshye imbere ya byose ntago abantu babyumva ko umuntu umunyarwanda akazi yajya imbere akavuga ibintu bisetsa abantu nago barabyumva cyane ariko n'umwuga n'umwuga n'abantu bagomba gutangira kubitoza n'abana babo kuko aho isigeze no gutangira kureba mu maangle atandukanye ukamenya ngo mbese ni hehe na zamurira ubuzima bwanje ni hehe nakuru umugati niba ariko navuga ariko nanone bikajyana n'impano no kuba ibyo ukora abantu babikunda bagaseka ya byose umuntu abireba ya emi winjiye muri sinema nyarwanda ufitiye target bo target ya mbere nuko gukora ibyo nkunda gukora ibyo ukunda kwishimisha muri wowe uya nta kintu cyo nko kwishima kure byo no wagira amahirwe bika successful biba karusho so ariko tagati ya mbere ni gukora ibyo nkunda nyine nkumva ko mbikunze kandi mbirimo none igihe cyazagera aba nabikora nk'akazi ashobora kuba kantunga kuranye gutungwa na sinema utari umu producer ukabaho neza ntabwo bigoye ntakigoye kirimo byagoranye fero ndabeshye gute nabakuru be bagiye baraba akteri basanzwe bataraba producer kugira ngo abe successful cyane cyane kumufuka bikagora icyo nzi nuko niba yarinjemo nkuko yakubwiye afite urukundo rwa sinema ntekereza ko igihe kiragera ntabwo agarukira kugukina gusa tuvuge yuko agize ahantu abonye ubushobozi cyangwa se abonye uburyo akora projet biramworohera kuko azaba ari muri industry already afite connection aziranye natwe aba producer batandukanye mbese ari kubaka team niba ari kano bavuga ubundi buri muntu agomba kugira iyo mind nge ndeba ba Nigerian bamaze nk'imyaka 20 bakina ariko this time nibo ba producer beza iyo ushaka filime nziza kuri YouTube uragenda ukareba umukinnyi ugashyiramo izina rye ukareba ugasanga afite channel iriho filime nziza ziri no ku rwego rushobora kujya kuri Netflix ari naho natwe tugomba kugutargetinga ni naho tugomba kugera arimo arinjira muri cinema yes afite impano yo gukina ariko abonye mu gukina hatarimo kuboneka amafaranga ahagije ashobora no kuvuga ati reka nkore projet yange nange niba afite kwihangana gushobora kwihanganira igihe cyo guproducinga no gutegereza income kuko urabize ntabwo biba byoroshye nubundi buriya iyo umuntu nakubwira ngo nkunda iki kintu nuko hari ibintu nawe abafite sibyo urugero nshobora kuba ndi umwafitere ndimo ntangira gukina filime ariko ejo nkaba mfite wenda nk'amafilime nk'atanu icumi se ari aho ngaho wenda nanditse cyangwa se no mu mutwe mfite ibitekerezo ariko ntarabona ahantu menera kugira ngo nanjye nzasore bya bintu bindimo so rero iyo ukunda ikintu byo nakubwiye iyo ukunda ikintu ukizamo ariko nawe bikagufasha kugira gute kuzadevelopa ya mpano yawe ufite ngubu ushobora kuba ntangiye nyine ariko ejo ugasanga ko tukabona nanjye hari filime yanjye nanditse ugiye se yatangiye kwakira gute yaba muzo wakinnye imbere ndetse n'izo uri mu byaro bo ngira amahirwe ntago nta muntu ujya ukunda kunca intege so nta muntu ujya ukunda kunca intege komantere ndazibona feedback nyira nzibona yewe niyo ndebye kuri social media zanjye ubwo zitarakura ku rwego rwo hejuru ariko comment nkeya mbona ziba nyine zimpa courage shaho audience yo nta kibazo ndanabashimira muzanabibona no muri comment hano nta kibazo kabisa ndabashimira abantu mudukurikira abantu mudukunda muri abana beza pe nta muntu uranca intege yambere ngo ibintu n'ibintu bibashije yabaho nyine haba aho ngaho the forest haba kwa Kiramani ho nyine haba kwa Feruje komantere ni sawa wenda nuganiye icyo wari umubajije ikindi navuga nuko no mukinnyi mwiza nk'umu producer nyewe ndanamushimira ibyo arimo arabikunda ikintu cya mbere ni discipline burya kuri set ya ikintu cya mbere ni discipline kuri set noneho ukabona afite nanone ngabo ushobozi bwo gutanga ikikurimo andabyibuka bwa mbere aza kuri set iwacu niwe wahageze mbere
urumva kuba utazi umuntu mutaziranye mutari musanzwe muziranye ukambwira uti saha ni samoyo samoyo akabahari cyo nicyo kintu cyambere gishimisha produce wa proje kongeraho noneho kuba abasha ku deliveringa ibyo tumuhaye gukina kuri ngiyewe mbona ari umukinnyi mwiza ndetse no mu myaka nk'ibiri mubona ahantu hazaba hakomeye cyane Emi gukina kuri set imwe n'abantu bagutanze muri uyu mwuga afite n'amazina manini cyane Fier Rouge, Kramani, Alfonsina n'ikintu wakiriye gute experience wa kuyo niye Oh my god sana kubwira gute Bo yo niyo mageze niyo ndi mu rugo buranka bitekereza Yango ndakugira mu set cyane Eh ndarira no muri filme njye ndira nzakwandikira urira nungu yahitaze byengere emosiyo cyane akwa ni gashyashya akwa ni gashyashya ndakamenye reka nkure kuvuge umwaka ushize nkitangira nyine bwa mbere filime bwa mbere na kimwe njya kuri set bwa mbere wowe na Alfonsine urumva ni izina rikomeye rwo ku rwego rwo hejuru none ni ikintu cyankoze ku mutima burane n'umwana mwiza nanamushimira ndibuka twicaye dutegereje ko dutangira gushutinga yarambajije ati nawe uri umukinnyi wa filime banyego ndi umukinnyi wa filime ngo hagarara ngo ufotore mu posting sinigeze musuhuza nta n'ikintu kwa twakavuganye bisaba nta kibazo abikora ariko gwe icyo gihe kase turi shuti so noneho ubwo na nyuma yaho ngena nkorana nawe n'abandi n'aba Fier Rouge nyina amazina akomeye umva n'abantu banyishimiye umva muri sinema bura sinema nta bintu kuvongereyemo nta bintu nigeze mbona mu by'amashyari cyane cyane nk'abantu dukorana ntacyo ndabona cy'amashyari ubura n'umuntu ari mukuru akifuza kukuzamura aho utabikoze neza akakubwira ngo ahananga wabyishe kaba turimo kuganira nk'uko dutebya nagira icyo mvuga nyine gihabanye n'umurongo kandi wenda akaba yagukebura akakubwira ati rero ibi n'ibi ntibitubigenza gutya urumva wenda twaba turi nko kuri set umuntu atamenyerewe ayibona ufite amaseni menshi uri buhindu uri byo guhindura imyenda umva akabaza akakubwira ati rero iyo tumaze gukina seni niyi uhita ugenda ugahindura imyenda kugira ngo nibaza kugukenera utaza kwica umwanya wawe so nyine ni abantu beza ni abantu bagiye banyereka urukundo bamfasha mu bintu byinshi bigiye bitandukanye nanabashimira wigeze utekereza kubivamo kuva muri filime never ntabwo nta nubwo nzigira mpagarara ntabwo nzigira mpagarara kuko impamvu ntabivamo ikintu cya mbere nk'uko nabikubwiye njyewe ntabwo ndi muri filime kugira ngo ubunona nje munsaka amafaranga uvuge ngo ngiye muri filime nizajya ntunga burya abantu benshi bakora ibintu bigapfa burya abantu baba bafite inzara y'amafaranga ariko iyo udafite iyo nzara y'amafaranga wowe ukavuga uti njyewe mfite impano kandi ashaka kuzagera kuri ibi wenda ukavuga uti ngiye kwiha imyaka iniye ibyo bintu bishobora kuzakunda birakunda niyo mpamvu ngiye ntabivamo ngiye ntabwo mfite inyota y'amafaranga mfite inyota yo kugaragaza ibindi ibyo nakunze noneho ibindi bizaza nyuma na Fier Rouge mbere umuhamya ibyo avuga ni ukuri ndamame ni ukuri avuze ikintu gikomeye hari umuntu unakwandikira akakubwira ati rero ngiye mfite impano wamubwira uti okay nabonye rero akavuga ngo uzanyishyura angahe ngo wamubwira uti wenda nzabasha kugutegera uko umushinga ugenda uza ngira ngo rome urabizi turimo turakora proje dushyira kuri YouTube situwayasiyo ya YouTube mu Rwanda abantu benshi barayizi nufa ngo niba nkora filimi karebwa wenda n'ibihumbi 30 cyangwa 20 uhita wiyumvisha se amafaranga uyu muntu ashoramo ntabwo byahemba abakinnyi babiri urumva rero sometimes you need ukeneye umuntu ku understanding sorry ntabwo nashaka gukoresha icyongereza ukeneye umuntu ku understanding akakumva kumva ko ubwo uri producer icyo ukeneye ni ukuzamura ya mpano ye yes nawe uko umushinga utera imbere ubu bibona niba filime ivuye ku 2020 ikagera ku 100 nyanga bikunda producer araka n'abatangiye kurya niba wenda yagutegeraga akoresheje 10,000 abagomba kongeraho akantu ka meme rero ikintu nashimira Emile nk'uko yarabivuze nuko arumva yumva icyo akeneye mu buzima ni wa muntu wumvikana pe wa muntu wumvikana mbonera no kubwira abantu erega iyo winjiye muri domaine ukeneye kubanza gushoramo imbaraga
rero niba ari kuri stage yo gushora akeneye kuzagera igihe na wagasarura giye cyo gusarura kuri Emile ntago kiragera ariko igihe kizaza sibyo yes bambe icyerekezo cya shenge na bambe ndabaza shenge muri filime ya shenge series kimeze gute oya ntago ari byo mbajije ikintu cya mbere ndararikira abantu bari burebe iki kiganiro kureba shenge shenge ni filime yanditse mu buryo bw'ubuhanga ntabwo ikurikiza kuvuga ngo ikintu cya mbere cyabaye ejo hazakurikiraho kabiri gatatu ya twebwe twandika tugenda dushyiramo amacenga n'amatsiko menshi filime yacu rero irimo abakinnyi batandukanye irimo n'inkuru zitandukanye inkuru ya shenge na bambe nibwo turi gusa naho tuyi introducing no gufashanya Sibyo se. Ugufashanya. Ugufashanya kugira ngo uzagere ku byiza. Yaa. Sinzi ari nabandi. Ariko nukuri reka tubabwire umva nayo mazina shenge shenge na bambe. Bambe na shenge. Ayo mazina byo byonye nateye imvugo yateye ubwuzi. Nyina ndumukire. Usibye ndumukire w'umusore. Urakubyumva? Uyo ngoyo agakina ari umwana wababaye ukomoka muri family itifashije bahorana ibibazo nyirakura horo arwaye nta nyina nta muzi. Oya ntago muzi ngewe. Muzi nazi ngo se yo biva niyo bijya. Urumva n'umuntu wakore kwa nyirakura. No rimwe azani wanje mu rugo rwanje kuba umukozi wanje. Nasuno badakeneye gufashwa. Ngaho tekereza bambe muri filime yacu nufa ngo ni wa musore w'umukire. Nyine se nabikubwira gute. Ni wa musore w'umukire. Ariko nanone ufite umutima ufasha cyane. Noneho ikindi navuga nuko uko story imeze cyangwa se aho tuzayiganisha nk'abazareba episode y'ubutaha bazabona ko ibibazo bamaze iminsi bibaza shenge ko afashe umwanzuro wo kujya kwicuruza ninde wamutabaye kuri hoteli ese nyuma yo kubona uwo mwana w'umukobwa ukora mu rugo iwe yagiye kwicuruza bambe yabigenje gute kugira ngo abashe kwishyura bamucuruzaga byagenze gute urumva ahantu hari icenga aho ngaho rero ngatekereza wa musore mwiza ufite ukora business muri Rio Estate ucuruza amazu ubaka ama etage umunsi rero yisanze mu rukundo n'umukozi umukorera mu rugo yariko ni inkuru isanzwe rukundo rw'umukozi na rw'umukozi na se ni inkuru isanzwe cyane cyane nk'iyo umukozi yashituye umutima wa se sibyo akabyo ni isanzwe Mugiye gumukozi se sumuntu nk'abana. Ari umudamu ugeze kuvuga kantu. Yavuze gute? Yavuze gute? Tureka ni nk'akumbi. Yavuze gute? Imwe yari nk'akumbi. Kabumbi. Nk'akumbi akumbisha murabye. Nimba ntacyo bitwaye. Ntacyo bitwaye. Yari kuvuga n'ubundi ku bakozi b'umuntu. Iryo ni irari nago wabigereranya nanone na story yacu twebwe story yacu turayitumiriye abantu ngo bazaze bayirebe bayumve gusa izabiryoshye kandi cyane kuko harimo utuntu twinshi cyane ko asanzwe afite na fiance muri story bazabibona oya Fonsina dukirana ahandi. Oya urumva nsanzwe mfite na fiance muri iyo filime. Muri filime nyine dukinana. Oya muri epizode se sibirimo aho gusohora itangiriye.
Arimo arimo barebe yasohotse uyu munsi barayibona. Da Bossi studio, yes. Da ubwo ni double mu Kinyarwanda. Double c'est France double c'est studio. Studio. Double dabo nyire mu magambo. Da Bossi studio ugumandika Shenge series muraza kurikira filme y'abantu banyarwanda yitwa Shenge series ni filme nziza bayo narayirebye mbona uburyo ikozemo. Nyine ibaze umwanditsi wandika museke weye. Sinja? Ya. Arimo kukwandikira. Ni iki yakwandikira noneho muri ibyo ngibyo? Yego. Ni filime wakoze content ari iyi heftiye ntumbero iyo filime Shenge ujya kuyandika bwa mbere. Icya mbere nayanditse intumbero yanjye ko ari ugukebura abantu basa naho bashyiraho abantu igitutu cyo gushaka vuba. Gushaka vuba cyane cyane ku bajene ugasanga nk'abantu batarashaka urahura n'umuntu akakubaza ngo none se ngo umugeni ageze he ese na n'ubu umaze kumera ubwanwa bungana gutyo ntago urashaka kuki udafite umugore kuki utarashaka kuki utarubaka iyo pressure yo muri societe nicyo kintu cyatumye nkora iyo filime kuko filime itangira nyine Shenge bamwirukana mu rugo kuko ngo yujuje imyaka yo gushaka kandi nta muntu afite ashaka bigatuma yihindura isura kugira ngo ajye kuri social media umugabo akamukunda agira ngo ni umukobwa mwiza yagereye agasanga na gakobwa k'akanyacyaruka raho uko niko story teye rero ikagenda noneho igira n'ayandi mayobera n'amacenga menshi intumbero yange rero kwa rugukebura abantu ariko nanone nkakebura n'abantu bakunda ibintu kurusha imiryango yabo uko harimo story nanone y'umugabo wemera kwirukana umugore kugira ngo ajye kumupfuma amuhe ubutunzi urumva rero ni ibintu akongera nanone hakaza sub story ivuga ku bantu bakondanira kuri social media ugakunda umuntu utigeze umenya utigeze utazi ngo abahe atuye hehe wowe ukumva ko wamukunze nyine ukazasanga wowe wakunze wenda ni pusi se ni pusi cyangwa se n'umuntu ariko ntago ameze nkuko amutekerezaga nabyo birimo rero story yo iracyakomeje yego emi iyo story igeze kuba ngo uterate umukobwa kuri social media ari icyuki mahuru rusange asanga ni utarahagaritse umukobwa muri gare ngo uhagare nk'aho turi muri etaje ari arahe kumubaza ati uri he wambaye gute ngo subura ko mukomeje ne byabura akomeje nago bya gese ngo bese sindamenya kubese cyambaye tuzayoga mu kindi kiganiro bigo rata bazabivuga mu kindi kiganiro gitwe mutese basa akumenera umuceri hasi uko byagenze ntareka tubyure wabyitwaye mu bagenze nyene mbiretse uri mwiyeretse cyangwa mwari mwahuriye wasanga barahuriye kuri Kiss FM kwa kundi bahuzaga abantu ugatelefona ndashaka umukunzi ako ariko bayo ntago nyine hari ukuntu ugira yego buriya social media nayo ni urundi rubuga rutuma abantu bamenyana kandi abantu bose baba bariho ntago ari ukuba ngo wenda ngo si bameze nk'uko ushaka ari nawe uhura nawe ugasanga nyine birahuye se ntituzi n'abantu bakomeye muri iki gihugu bagiye bamenyana kuri social media bakanaba nanjye ntabyambaye ariko ntabirenze tu wakira gute pressure ishyirwa ku musore cyangwa se umukobwa urengeje imyaka 25 cyane cyane ku mukobwa ku basore gutwe tugiye muri 32 batwakaba akazana mu rugo ndetse n'abuzukuru akira gute pressure ikirwa kuri abo bantu ndetse binahuye na story iri muri filime ya Shenge series iyo pressure yakira gute urareho pressure ziratandukanye hari pressure ya mbere ishyirwaho n'umuryango family yawe turukamo nyirizima akaba n'indi pressure yano akita karindurerezi abantu bo hanze nyine batagusupportinga n'ikintu n'iki na kimwe gusa izo ziratandukanye bo nka pressure yo kuri famiye pressure yo kuri famiye ugiye ntabwo njya nyitinda munawe muri famiye akambwira ati nakurambiye rwose wa muhungu we gira ushake ndashaka umwana akayinshyiraho numva njyewe ubwanjye ntarigera mfata umwanzuro ntabwo ni njyewe ndende kukomeza urumva iyo pressure winshyiraho ni njyewe uziyubakira urugo ntabwo ari uzarunibakira ariko ntabwo ari ibintu byiza abantu bashyira abaho z'abahungu babo cyangwa se abakobwa ku nkeke ntabwo ari byiza buri umuntu afite igihe cye burega umuntu ashaka igihe cyageze ntabwo ubyuka gutyo mu gitondo tungupfe gushaka kandi urabizi cyane cyane twebwe abajene ntabwo upfa kubaka gutyo urugo gusa iyo uvuze ngo ugiye kubaka urugo ubu nyine uba ugiye guhindura inshingano uyihinduye sitati sibyo kwita ku muryango kurumenya kumenya umugore yariye kumenya umugore yambaye ibintu nk'ibyo ugatunga urugo rero utaragira ubwo bushobozi gute se umuntu agushyiraho pesha ntawe urabanza ukareba ubushobozi ufite ariyo abantu basanzwe
buhanze ntago njya mbikina. Ikibazo muri kwanga kurongora akobwa muvuga ngo nta bushobozi bwo kubatunga mufite, ukamarana imyaka itatu itanirimwe mureka nshaka amafaranga, ukageza igihe runaka n'uwo ubona mutakijyanye bitewe n'uko wamuteresa angana, kandi wowe utangiye kuba muto cyane unashagariwe cyane, ugenda ukura mu myaka se ko nawe muba mugenda musa cyangwa se mungana, ugasanga gatoya, ugasanga wangije ubuzima bwa wa mukobwa mwakuranye mwazamukanye, umubwira ngo reka nshaka amafaranga umurongo nitubane. Ikibazo cyo kirahari, ikibazo cyo kirahari rwose kirahari, ariko witege kubikosora se cyangwa wabikosora gute se? Ntabwo urumva, ntabwo erega nimba ukundanye n'umuntu wenda ugakunda n'umukobwa wenda umwaka umwe imyaka ibiri mutarashaka, ntabwo wanze kumushaka, ahubwo uvuga uti ni cya gihe kiba kitaragera cyangwa se wenda n'ubushobozi runaka. Ariko wenda nk'umuntu tuvuge urugero, nkanjye mfite ubushobozi, mfite inzu yanjye, mfite akazi keza ka memba, donc ushobora jyewe kujya mu rugo nkarutunga, urumva? Wenda nkaba natera nk'umukobwa inda simushaka, icyo gihe haba habaye mu buhemu. Nk'umuntu ufite ubushobozi rwose, ubona ufite ubushobozi ushobora urugo warwaka kuko urugo ni rwiza pe. Iyo wagize Imana ukabona umugore mwiza mwuzuzanya, urumva, mujya inama, urugo ni rwiza pe. Feru bikomeze burwitwazo ku basore banga kurongora ngo nta bushobozi dufite. Buriya Emile hari ikintu avuze, hari ikintu avuze numva ntashaka kwemeranyaho nawe, kumva ngo ukundanye n'umuntu umwaka umwe ibiri itatu ine itanu, urwo rukundo kuki mu rutangira ubundi, kuki mwinjira mu rukundo rudafite gahunda? Kuri njyewe numva niba ukundanye n'umuntu mukwiye kwiha nibura umwaka cyangwa ibiri, yarenga muba mutangiye kuba ibindi bintu. None se ya ngo nanjye ntabwo twumvikana, gute utabyumva? Nanjye nkubaze umufasha wawe mubana ubu ngubu, niwe muntu wa mbere mwakundanyeho? Byanyabyo. Oya, urabeshya. Byanyabyo. None se ubu nkubwire, ubu nkubwire umuntu twakundanye muri primaire ruriya rwari urukundo? Oya, nta nubwo uzi ko muba mutarigeze munabwirana ko mukundana? Ni kwa kundi ubuzingo uri burebe ku ntebe ye ko yaje kumva uranezerewe. Nyamara urwo rukundo na rwo rwo kuki se mushaka kuba katari urukundo? Oya, tuvuge noneho. Niba urarusinziriye uzi ko ari umukobwa mwigana mu ishuri ntiyaje muri klase, ubyumva ukarara udasinziriye cyangwa ukiga nta mahoro ufite, urwo si urukundo? Ni urukundo, ni urukundo. Nyine hanyuma ugahita wiyangaje ukagenda ukamubwira uzi yuko mu myaka icumi nta gahunda ufite. Gahunda iraza, gahunda iraza. Emi, uvuze imyaka ingahe irimo? Reka nkubwire, ntabwo ushaka kubona degree muri uwo mukobwa. Niba udafite gahunda, umukobwa abandi murekure, ubanze upange, uvuge uti mu myaka ibiri nzaba nkeneye umugore, winjire mu rukundo. Wenda icyo tutumvikanaho ni ukuvuga ngo wenda ngo urukundo rwa secondaire ntabwo ari urukundo, ni urukundo. Ahubwo iyo mumbwira muti urumva, wenda nk'umuntu ugeze mu kigero cyo kuba yakubaka urugo, nibwo yinjira mu rukundo rufite intego, urumva? Nibwo yakinjira mu rukundo rufite intego akavuga uti ngiye gukundana n'uyu mukobwa imyaka iyi ni mfite akazi meze gutya na gutya, nshaka akazi ngiye tuzabane, cyangwa se nta kazi mfite ngiye kumukunda nzamubwire ubuzima bwanjye bwose nabwemera azaze tubane, kuko wenda imyaka mubona ko igenda igusa. Emi, uzi se ikibazo gihari? Ikibazo gihari ni uko mwisanga noneho aza akaba iwawe muri geto, cyangwa se niba waranubatse ukamugira umugore utari umugore. Ibi bintu njye ntabwo ndi kubikunda. Noneho igihe kikazagera gusurana gusa se? Murasurana gusa Emi? Murasurana gusa? Nyine murasurana nyi? Ese ugasura? Ntabwo rwari urukundo. Reka nkubwire ahubwo ndabona bisigaye byarahinduye isura. Umusore afite amafaranga, afite n'iyo nzu, agakundana n'umukobwa umwaka umwe, ibiri, itatu, ine, itanu. Ikihe kikazagera akumva yaramuhaze kuko ibyo yakeneye kubona yarabibonye agakenera kandi. Wenda niba baratangiranye wenda umwe afite nyashi ihengamye akavuga ati reka nzane ufite nyashi none imeze nka tomato. Turabazi sha. Ahora monda sinoga reka mbwire. Yewe urwo rukundo rwanyu rufite gahunda ahantu rihera. Icyambere uhera muri dating. Ntabwo wagira urukundo rudafite gahunda utakoze dating ngo umenyane n'umuntu. Sibyo. Iyo dating ivuyeho hazaho fiancé. Fiancé yajya akajyaho mariage. None se utaciye muri izo tape ngo udatingane n'umuntu ubanze umwigaho umumenye ageza no kugusura muri geto urebe nimba azi gusasa, sibyo? Nimba azi guteka. None se uwo muntu mwazabana mutese? I see.
I catch you now. Ndagufasha. Ndagufasha aho waganisha kandi aho. Yes, detingana n'umuntu. Umenye uko asaza. Umenye uko asaza. Detingana n'umuntu. Umenyane. Ako mi wagyukizwa. Umutege agutekere umwakire nawe. None arebyo kese muzabana buhe buzima. Utazicuza. Utazicuza. Mama vingozi ni mose senyuka kwa abantu bataziranye. Urakundana n'umuntu kwezi kumwe. Ameza abiri mukamurabanye wagera mu rugo gasanga ni wa mugore uteka akajya kuri telefone akarashirira mambe bambe bambe ndagufasha n'umuntu umenyane imyaka ingahe mi ngambira nawe at least byibuze imyaka 2 cyangwa 3 ibiri rega nanjye nayemeye ariko nigera muri 5 cyangwa 3 nigera muri 5 mi ni 5 gihara abantu nzi bakunda imyaka 10 wowe nubazi rimeri ga seconde Arabantu bakunda imyaka 10 barabara. Okay. Ariko abari zero nibice 5 kwijana. Ntago abo bantu bakunda kuba ariko abenshi birangira habayeho habayeho break up kandi birangira nabi. Umuntu mwabanye muri ubwo buzima azaka gusasira, azaka kagutekera ijya kikazagera mu gashwana. Uzi ko aba yaratangiye gusa naha gufata. Ntago biryoha. Uzi ko muba mwarabaye ba partners mu buzima. Abazi impumuro yawe abazi like uko umutima wawe utera urumva mu spending a time together kuri njyewe numva bite hari ikintu bitari hori hari ikintu bidakije hari ikintu bidakijijwe mu kuntu n'ujya kwishyira muri sense yo gusenga aho ngaho niho biri ufasi ibintu bidasengewe aho ngaho rwose niho biri bupfira ariko genda byemera pe ake mi tekereza ratinga urumva mu kenyane kabisa mfiyasanye urumva munarongoranye kuri mariage mukore mariage mwarangije gukora ibyivuze byo no gusa ni ugufashanya cyangwa ni ugufashanya n'izisibyo aka muzi ko turi online muzi kamatata sogonje matanaka sogonje arike me reka nkubaze reka mbanze nguhe image matanaka sogongerwa yego ariko se reka nkubaze nanjye sibyo reka nkubaze nanjye wewe wabana n'umuntu utamuzi ndagukunda ndagukunda kuko ingero uziko umuntu atumiza imodoka nshasha atry testing angarebe ko igenda imodoka n'umuntu bihuriye hewe ange kuvanga amasaka n'amasaka ngo ngiye kuvura ngiye kugira ngo testing ngo turi muri test ikintu cyagashona ngo yi testing ngo ikintu cyagaciro ntago gi testing testing ibintu bya okazi bo test mvuga niyo kumenya umuntu mukiganaho mukamenyana ukamenya imico ye yo gufashanya ruki akunda iki si ugufashanya haye gari gikorwa bitangira oya oya emereka nkubwire sintekereza ko umuntu mubanye iyo myaka 8 iyo myaka ngo asanga tuva muri iki kiganiro afite akantu kari pending arike mi reka nkubaze tekereza ukundanye n'umuntu urukundo ruri soft kuri njyewe ni rwo nkunda rwa rukundo rudasakuza cyane ruri soft mukihanganirana mugakundana mugafatanya urwo rugendo igihe kikazagira ukazajya kumusaba ukamuzana mu rugo and then wowe wari uri kuvuga no kugusasira no kugusasira none se reka nkubaze nge ubu ngubu ugiye twakundana kwakundana imyaka wenda tubwo umwakumwe taragera iwanjye none se ubwo ndwaye ndwaye None se mi ko bishobora kuzamo gukubagana bambi mbwire ko mushobora gukubagana gukubagana gute se kandi ndwa ngo kubaganya umuntu rwose cereka ngubwire ibintu ibyo bintu nta ndwa nabica no mubana ni nisi yose hanze ho ndabizi ko hari living together jo birahari cyane murakundana akamuvinga in mu nzu yawe mukaba muri kumwe mwaka ibiri giye cyazagera mukana breaking up bikarangira ariko mu Rwanda umuco wacu udutoza ku mwana kuriri wabo kwa papa umuhungu wabo kwa papa na mama giye cyakazagera ukagenda ukabwira ko akunza umwana wabo ukagenda ukamusaba ukamuzana none mugatangira kubaha ariko nyina hiterambere rigeze ndabibona muri Kigali ndabibona muri Kigali abantu baraza bakaba bari kumwe rwose mu nzu mu cyumba batabanye ariko se aho ngaho nge nemeranya na Emile which is good kuba abantu bari mu nzu hamwe batabana bakamenyana kuko biraguye kugira ngo umenye umuntu mutabana mutari kumwe umuntu mugiye gurura kwitegura nk'ubu mwaje no mwanyiteguye sibyo nange twowe nabiteguye nimba nko gatabi na gasize
nawe agasa kukoreza isabi nako kwakorana kamwe konyine kukoreza isabi ariko tubana namenye imico yawe namenye ikintu tuzabana ibiki n'ibiki n'ibiki ibirenge ndabyumva kimwe na Emile living together n'umuntu mugomba kuzabana somehow birafasha cyane it's not Rwanda ntago ari ibintu by'ibinyarwanda kankubaze tujye no mu bya kera byo dusoma mu mateka sibyo kera imyaka ya kera ntago bajyaga bavuga ngo uriya mukobwa kwa runaka ngo yatwaye inda y'indara yitwaraga byagenze gute nibyo gukubagana nyine none wowe ushyigikiye ko abantu kuvuga ngo sibyo mu Rwanda byaberaga hehe ibyo bintu none se ngo umukobwa kwa runaka ngo bamuroshye muri uyu mugezi n'uyu n'uyu kuko yageze gute yakubagana ntibyaberaga mu Rwanda se byabaga mu Rwanda but this time Emi tubivuge karu n'ubusambanye Emi n'ubusambanye abajene muri imizi tubyita ubusambanye gusa ntago ari byiza pe ubusambanye ntago ari bwiza ariko nimba wakundanye n'umuntu urumva nimba wakundanye n'umuntu tuvuge nkanjye urugero mba muri ghetto urumva mfite umukobwa tudatingana ariko wenda mfite icyerekezo cyo kuzabana nawe kuba yaza akansura mu rugo urumva tukabona utuntu yamfasha rimwe na rimwe abonye uwo mwanya ntajye numva atari bibi yatugufasha ariko mugomba kubira imitinga mugomba kugira igarukiro mugomba kugira igarukiro niba mushaka nyine gukora gukundana urukundo ruri hori noneho urankubita ninongera kuvuga urukundo ruri hori nabivuze urambwira ngo ntabwo nshaka kubyumva okay ya ariko aba ni bambe na shenge nk'uko nabibabwiye bajye kureba bambe na shenge muri filime yitwa Shenge series yes subscribe and share and double CC studio ese na dupine ngira ko ntakivuga ehe episode asatse uyu munsi ya 25 shenge episode 25 muyirebe mudukunde mudushyigikire mukore subscribe mukoreshe ya kandi ni filime muzakunda nubona utari kubyumva neza utangire kuri episode ya mbere zose ziriho reka tubasaba abantu bakurikiye CD byemeza bakore subscribe ari benshi byiza tugeze 1,000,000 yego 25 na bivuze turaye tugeze 30,000 muri iki cyumweru kabese dusanga abasoza kuri iyi ngingo hari igitekerezo abantu bajya bakunda kwibaza ahubwo it's better yuko ngufite nk'umubyeyi nkajya nk'umujene nawe witegura kuzaba umubyeyi cyane hari igitekerezo abantu bajya bagira bamwe na bamwe n'umwe twaganira ambwira ngo biba byiza cyane mu gihe umuntu arimo guteretana yafite abantu barenze umwe kugira ngo arebe uza ukwiriye agomba kuzakuramo bikaba nka competition akareba uhwanye nabyo kugira ngo abashe kumucagura mu bandi kuko na gucagura umuntu kuri umwe acagura umuntu hagati y'umwe ndetse n'abandi bagiye batandukanye icyo kintu cyumva gute emi ngo njye ntabwo mbyemera ibyo byo ntabwo mbyemera ngo nimba uri umuhungu cyangwa se uri umusore wowe wagira abantu batatu ngo uzahitamo muzabana yebyo ntabwo mbyemera kundana n'umuntu umwe niba ubona mutumvikana bikaba ngombwa wenda ko mushwana burya abantu bashwana ubusa utandukana ariko utagiye kuba ngo n'umwanda niba iyi gatatu ngo nimwumvikane gusa imyaka itandatu gutakaje y'ubusa y'ubusa se gute erega igihe kiba kitaragera ushaka ni igihe bro icyo avuga ni icyo kuko bisaba kubitegura gufata umwanya wo kumenya umuntu nk'uko wabivuze dukuyemo ibyo kumenyana mu buriri kumenya imico ibyo akunda ibyo yanga ntabwo wavuga ngo nanone ufate amezi abiri ngo urabumenye umuntu ariko nanone nkamushyigikira ku kintu avuze ko gufata abantu batatu bane ngo ugende ubagerageze urebe ngo uzakunyura uza kuri njye wa mugani nakumva ni umwanda riga tujye tunabimenya ko ibintu by'urukundo kuko hazamo guhana amarangamutima iyo connection rero hari igihe wisanga uhaye amarangamutima abantu barenze batatu bane bikasa nabo bikuderanja mu mutwe biraderanja ugasanga imbaraga wari ufite uri gutakaza energy wari ufite mu buzima ibyo wagombaga gukora nabwo biri kugenda neza kubera ko urimo uranyanyagiza rero ni byiza gufokasinga ku muntu umwe ukamuha urukundo ukamuha amarangamutima yawe ukamumenya akakumenya igihe kikazagira mukazana ko binashobotse ubundi wakwifata ukazamenyana n'umuntu wawe mukaba ariwe mujyana icyo gihe waba uzi ko utatakaje imbaraga ariko igihe kiragera wenda ukabona ko bidakunze kuko umuntu uzazana mu rugo ukamwinjiza mu rugo rwawe n'umuntu ukwiriye kwitondera yewe niba binashoboka mi uzasenge
uzafata amasengesho unasenge n'Imana igira ikibikubwiraho ku buryo niyo yakuzengereza kuko bijya bibaho muri couple ko abantu bazengerezanya bavuga uti uyu muntu yavuye ku Mana ukabuzi ngo uyu muntu yavuye ku Mana ntago ndi bugira ikindi kintu nkora kuko nzi neza ko ntago ari nge wamwihitiyemo ubufite nka security yo kumenya ko uwo muntu utamwihitiyemo rero nibahitemo umwe igihe nikigera bakabona ni sawa bagendane n'ibidakunda bafata undi ariko nta kubabangikanye shenge tugana ku musozo ubona bizakorera gutsindira umutima w'uyu musore muri filime se ngewe se ko natereta abahungu ni bo batereta shenge none muri story muri shenge umuntu ukina ari shenge nakagorye nufa ngo nagapanshi ni wa mukobwa uretse kuba ubuntu bw'Imana gusa ni wa mukobwa werekwa abaza amakuru y'abantu bose atazi uko yayabonye yayakubwiye ntabwo aba yibuka nyine nakagurye ni imbaraga ni wa muntu ushobora kuza akakubwira ati business yinyuza aha ngaha wajyayo ikagenda neza ariko ni ka kagurye kujuje ibyangombwa ni wa muntu udashobora no kumenya icyo ashaka mu buzima rero umuntu witwa Shenge ntago ashobora gukunda umuntu ntagashobora gukunda umuntu mu nkuru niba azakundana n'abandi niba umwanditse ariko yabihisemo abamba azashyiramo imbaraga byanga bikunda kugira ngo Shenge abashe kumujyana ku murongo kuko Shenge nakagurye k'Imana ubundi niko ngewe nk'umwanditsi nkita nakagurye k'Imana nta bitekerezo bizima kagira ariko Imana ikamukunda cyane ikamukoresha ikamwereka ibintu abandi batajya babona ye abakirisitu ndabahamagarira kureba iyi filime kuko iraryoshye irimo umwuka wera witeguye kuvunikira Shenge ntabwo bwiza bizaza se wabyemeye ko turi kuri kamera nibura n'abakunzi bacu aho nikigera bazabibona aho story yacu igana avuga uti so story yacu igana harimo akantu aza agasana kuko hari ibintu namubonyemo numva mugirimo ni n'ahantu nsoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi ni 3D TV Rwanda agiye nitwa Romeo Janvier kumwe na Shenge ndetse na Bambe n'abakinnyi ba filime Shenge Series iri kuri WC Studio mwanyerekeye mukareba iyo filime muri rusange tugasupportinga sinema nyarwanda muri rusange ni uruganda rumaze gutera imbere rurimo kuduha ibyishimo birenze izindi industry dufite aka kanya kandi dufitemo abanyempano bagiye batandukanye tubasupportinze barenga aha ngaha turi duhere iwacu tubazamure ku yindi ntera cyane bashimire Shenge ndetse na Bambe ku mwanya wanyu ubwitange bwanyu mu kiganiro natujyanye kuri 3D TV Rwanda yo nitwa Romeo Janvier mugire ibihe byiza urakoze cyane Janvier Romeo turi kumwe kandi na Luxury Garden Palace ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe n'ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane iherereye Norvège ku bukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira n'abantu batandukanye bafite maison de passage bafite apartment bakagira sauna massage bakagira bar restaurant nziza ikuwego rwo hejuru ifuza kubagana wa makozi 7 8 0 7 7 8 7 undi urugero rw'ibiro byawe turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail ku nisobanuro wa makuzo 7 8 7 8 4 kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa